Neza abakunzi b'igikoni, abakunzi ba Chef Janine, ndabasuhuje cyane. Ni kuri Kitchen Care by Chef Janine nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero nje gukora umugati w'umuntu wese waba ufite ikibazo cyo kuba atabasha gufata ifarini cyangwa afite ikibazo cya gluten. Hari abantu bafite ikibazo cy'uko gluten iyo igiye mu mubiri wabo bahita bagira ikibazo mu nda, hakamera nabi, bakagira allergie ikomeye cyane. Abo bantu rwose nongeye kubitaho cyane. Hari n'umuntu ufite diyabete, umuntu uri kuri régime ashaka kugira ubuzima bwiza, ntabwo akoresha ifarini. Ifarini ntabwo ari nziza, iba iri processed mu nganda. Rero umuntu udashaka gukoresha ibintu byo mu nganda afata umugati w'ingano, ingano rwose zisanzwe. Hano mfite ifu y'ingano yindi dukoresha no mu gikoma, niyo ngiye gukoresha umugati. Uyu mugati ni mwiza cyane cyane ku bana, cyane cyane ku bantu bafite ibyo bibazo byose mvuze haruguru, ku muntu urwaye diyabete by'umwihariko. Njye mfite umurwayi ufite diyabete, ndashaka kumugemurira kandi nta wundi bugemure umugati naguze, kandi mfite ifuru, mfite ibikoresho byose byoroheje, ntabwo ari ibintu bigoye. Iminota 40 nkaba mpishije umugati, nkahita ntegura igikoma cyangwa icyayi, nkahita nigira kwa muganga umugati ugishyushye. Uzi kugemura umugati ushyushye ukuntu ari byiza? Umuntu ahita avuga ati: "Rwose uyu wo bawitekeye ndawizeye." Ubwo rero ntagutindiye, ndagira nkwereke ingredient ndi bukoreshe. Ifu y'ingano, yego, ifu y'ingano. Hanyuma ndakoresha n'amagi abiri kugira tuze kubonamo poroteyine, cyane cyane nko kuri breakfast umuntu akeneye poroteyine. Rero iyo uriye umugati ufitemo amagi uba ubonye poroteyine. Hanyuma ndakoresha amavuta, ariko iyo umuntu urwaye nyine ntabwo nashyiramo amavuta yose mbonye. Ndakoresha amavuta ya olive, nubwo nsigaranye duke, ariko ntabwo nkoresha twose, ni ibiyiko 3 gusa. Hanyuma ndashyiramo agacinnamon. Cinnamon ni nziza cyane cyane ku muntu ufite diyabete, kubera ko igabanya cyane isukari mu maraso, kandi iranahumura, igahumura neza ka cinnamon. Ndashyiramo amazi. Aya mazi ni akazuyazi, ntabwo akonje, nta nubwo ashyushye. Hanyuma mfite umusemburo wa Pakimaya n'undi w'umugati, uracyari mushyashya, ntabwo ndawufungura. Ndashyiramo n'umunyu. Uramutse wowe udafite ikibazo cya diyabete washyiramo agasukari gake, ikiyiko kimwe cyangwa ibiyiko 2 by'isukari, ugashyiramo n'akunyu gake. Uwo mugati uba uryoshye pe. Ubwo rero reka ngerageze gukora uwo mugati mbereke uko biba bimeze. Umuntu utarakora subscribe kuri Kitchen Care, ndamwinginze rwose nayikore, azajya abona byinshi byamufasha mu gikoni. Wari uzi ko basigaye basinziriza umuntu muzima, bakamubika igihe kirekire muri morgue ari muzima kandi ntapfe? Ubwo se wari uzi ko umugore ashobora kubyara impanga zidahuje basi? None se wari uzi ko abaherwe barimo kubaka ubwihisho munsi y'ubutaka no mu kirere? Bafite ubwoba bw'iki? Ni iki bitegura guhunga? None se wari uzi ko barimo kubaka amazu ku mubumbe wa Mars kugira ngo batuzeyo abantu? Wari uzi ko ubushakashatsi bwo kongera imyaka yo kubaho babugeze kure? Hanyuma se ni iki cyakubwira ko umwana wawe ari genius? Genius ni iki? Hanyuma se IQ yo ni iki? Ibyo byose wabisanga kuri YouTube channel yitwa Next Generation. Ni urubuga uzajya usangaho amakuru mashya, ibyegeranyo bicukumbuye mu ikoranabuhanga na siyansi, ibyavumbuwe n'ibyagezweho, ndetse n'utuntu n'utundi, ubuvuzi bugezweho, ikoranabuhanga rigezweho, isanzure, inyenyeri, imibumbe, ubwenge bw'ubukorano, amahoteli mu kirere, munsi y'amazi no munsi y'ubutaka, NASA, Silicon Valley, International Space Station, Tesla, SpaceX, Neuralink, Starlink, Colonies on Mars, Blue Origin, Starship, Cryogenic Sleep, Metaverse, Virtual Reality n'ibindi byinshi cyane. Ikaze kuri Next Generation. Iyo umwuka ugiye, umusemburo urapfa hashize iminsi nk'ibiri, ntabwo waba ukiri umusemburo. Biba byiza rero gushyira mu icupa nk'iri ripfundikirwa neza ku buryo umwuka udahita. Voilà. Ubwo rero nko ku muntu ufite abana cyangwa se umuntu ufite umuntu urwaye nk'ibyo navugaga, byaba byiza wongeyemo indi fu nayo ikungahaye ku bintu byinshi bitandukanye, cyane cyane nk'uburo cyangwa amasaka atukura. Ibyo bintu ni byiza cyane kubishyira mu mugati cyangwa mu ndyo zacu zigiye zitandukanye, mu gikoma, mu bugari. Ni byiza kubera ko uburo bwongera amaraso, amaglobule rouge, hamwe n'amasaka atukura ni meza cyane. Mureke twimenyereze ibintu byacu bisanzwe, ibintu bitadufitiye akamaro tubireke. Nka quiche, maze iminsi nihaje gukora quiche cyangwa tomato tarte. Sinzi niba muyizi, nkayikoresha ifu y'umuceri, ifu y'ingano, ifu y'uburo, ifu y'amasaka. Izo fu nkazivanga uko ari enye, nkakoramo umutsima mwiza, nkawurambura kuri plaque yo kujya mu ifuru, ubundi nkashyiraho ibyo nshaka gushyiraho, nimba ari quiche nkashyiramo ibyo nshaka gushyiramo. Iyo pâte iba iryoshye, ntabwo iba iryoshye 100% nka ya yindi dusanzwe tumenyereye ifarini, ibintu bitwica nibyo biryoha cyane, ariko rwose iba iryoshye, I promise you. So reka rero dutangire. Dutangira nshyiramo ya farini, ya za ngano zacu, kansigaze gakeya ndibuze gukoresha ingano, ifu y'ingano, nkashyiramo akunyu, hanyuma ngashyiramo cinnamon, ikiyiko kimwe kirahagije. Noneho mpita mfata umusemburo, ikiyiko kimwe nacyo cyuzuye, noneho nkawufunga neza, noneho nkabivanga bino ngibi bigize byumye. Ingredients z'amafu nizo ndi buvange neza. Mara kubivanga neza rero, uyu mugati iyo washyizemo agasukari gakeya nyine, uri umuntu udafite ikibazo cy'isukari, uraryoha cyane. Njye mpita nshyiramo n'akavanilla kugira ngo uhumure, kuko abenshi ntabwo baryohera uyu mugati. Twamenyereye ya yindi nyine irimo ibintu byinshi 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 bitwangiza. Ubwo rero ndahita nshyiramo amagi 2. Noneho ku bijyanye n'amazi n'amavuta, amavuta nshyiramo ibiyiko 3 by'amavuta ya olive, noneho amazi yo ngenda nshyiramo make make, nkavanga, nkaba ndekeye kugira ngo itaza gutema. Icyo nshaka ni umugati. Ingano ziraryoha kandi zo nyine zijya kumera nk'ifarini, kuko byose bikorwa mu ngano, n'ubundi ifarini ikorwa mu ngano kandi n'izi ni ingano. Rero turaponda, duponde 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 duponde. Ingano nazo zijya kugiramo ka kantu kameze nk'ak'ifarini ko kuba élastique ukuntu. Murabona ko nyiponze kweri kweri, nkayumvisha. Ndayiponze, ndayumvisha uko imera, ndayihanangirije. Uba ugomba kuyiponda, ukayiponda ukayiponda iminota nk'5 rwose, ikumva ko iponzwe, sibyo? Dore ni uko imeze. Noneho ikintu ngiye kuyikorera, ngiye kuyishyira muri ya bol nari nayishyizemo, noneho nyisiga utuvuta duke kugira ngo itaza gukomera, kugira ngo umugati utaza gukomera. Iyo ugiye kuwureka ngo ubyimbe, ushyiraho utuvuta. Bituma uza koroha. Urabona ko kameze neza ka brown bread kacu. It's a brown bread. Noneho nindangiza ndayipfundikira, ubundi mbe nyihoreye. Ngiye kuyitereka hariya mu hantu hashyushye, ni mu ifuru, ntabwo ishyushye, ni uko nyine nzi ko nta mwuka uri kwinjiramo ukonje. Ndahita nshyira mu ifuru ibibyimba, nyuma y'iminota 40 ndaza kuyireba, nyikuremo, nongere nse n'uyiponda noneho gato, ubundi mbone kuyishyira mu ifuru ishyushye noneho nacanye. Rero ya minota navuze irashize, ngiye kureba uko bimeze. Urabona ko wabyimbye cyane, wa mugati wabayemo inshuro ebyiri zawo. Ndafata ku mavuta makeya n'ubundi ya olive, nyasige ku ntoki zanjye kugira ngo umugati utamfataho cyane. Utamfataho. Hanyuma nindangiza, na ya moule ndi bukoreshe ntekamo umugati nayo ndayisiga. Mfate wa mugati wanjye. Isi ni umugati mwiza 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 mwiza. Umeze neza rwose. Ndi gukora agaforme kameze nka pain coupé, sinzi nimba aribyo muri kureba. Ndi gukora forme imeze nka pain coupé, ukuntu iba imeze batarayikata. Niyo ndi kugerageza guforoma. Noneho kugira ngo nshyiremo no hagati no hagati, nimba ubyimba gutya, uze kuza neza uri au centre ya moule. Fata utuvuta nshyire hejuru. Amagi yo arimo, si ngombwa ko nsigaho igi hejuru. Ngiye kongera mwicaze indi minota 20, ubundi mbone kuwushyira mu ifuru. Ubu ntabwo ariko ngaruka kubereka uko nawicaje umeze, oya. Noneho turahita dushyira mu ifuru, ndaza noneho kubereka uvuye mu ifuru. Sawa! Umugati wahiye uroroshye, reba ukuntu ndi kuwukata mu buryo bworoshye. Do. Cyuma gusa nanone kino cyuma cyabigenewe, cyagenewe umugati, gikata umugati neza kuko ni ukunyuzaho gutya gusa. Urabona ukuntu umugati woroshye. Uroroshye, umeze neza, wahiye. Wow, wayibonye ino brown yacu? Brown bread imeze neza cyane. Uyu w'ikizeru nari nawukoreye abana, wa undi nanze kwirirwa nkukata kuko ni uw'umuntu kamemo, ntabwo wagemura umuntu umugati wamaze kuwukatagura. Rero nagira ngo ntestinge mbereke ukuntu umeze mo imbere. Uyu w'abana wo nashyizemo n'akasukari gakeya, kuko abana bo ntabwo wapfa kubaha umunyu gusa ari na brown ngo bawemere. Urabona ukuntu rero umeze neza. Wow! Awu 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 awu! Mwawubonye ingano zacu? Murabona ko umeze neza rero, uri very healthy, ni mwiza cyane. Wow! Uzi ko numva ari wa wundi tujya tugura bisanzwe w'ingano? None rero izi ngano zacu, parfait! Mana, ndabinginze muzakora uyu mugati. Mwabonye ibintu byose nakoresheje byoroshye cyane. Wow! Ndawukunze. Wow! Iyi video muyisharinge cyane, ni ukuri. Abantu babuze umugati wo kurya, ingano zihari zigura icyangahe? Karoroshye noneho. Noneho umva ibanga nakoresheje kugira ngo ukimara gushya, nibagiye kukababwira, kukabereka ako kantu, ntabwo nagafirimye. Ukivamo uba ukomeye nk'urukwi, ariko urabona ko noneho woroshye rwose, umeze neza. Kubera ko uba ukomeye nk'urukwi, uhita ufata akaborose, cyangwa se udafite uburoso wakoresha agapapier serviette, ugasiga amavuta hejuru y'umugati makeya ya olive cyangwa butter ayo ari yo yose, none ugahita upfundikizaho serviette. Serviette no nyine duhanaguza ibyombo, ariko ifu zimeze neza, ukahita uyipfundikiza. Umugati ukiva mu ifuru ugishyushye, uwusiga amavuta, ugapfundikizaho serviette, kuko uyu mugati urakomera cyane iyo utabigenje gutyo. Noneho warangiza, nyuma yaho hashize iminota 15, ugafungura nyine, ubundi ugatangira kuwukata. Uroroshye, umeze neza. Ah! Mba ndi mu rukundo n'uyu mugati. Ah! Uroroshye, ndi kuwukoraho buhoro buhoro kugira ngo ntawangiza. Ubu ngiye kuwubika rero mu ishashi, mfunge neza na ziplock bag, ufunge neza, hanyuma mu gitondo mbyuke nkatira abana uwo bari burye, ibintu ni amahoro. Ngiye kujya mpora nkora uyu mugati, ni karibu abantu bashaka uyu mugati, mujye muza twirire. Bye rero, ndabakunda. Bisous bisous, na hejo mwaje kurya umugati.